Uyu munsi hari icyo nshaka kumenya. Ubwenge buruta byose. Yemwe, mbega umuntu w'umunyabwenge. Nyakubahwa, numvise ko ubwenge bwawe butuma utegeka iri shyamba n'ibirituye. Ndakwinginze, reka ngire icyo nkwisabira. Urifuza iki, Bakame? Ndagusaba kunyongerera ubwenge kugira ngo mburushe izindi nyamaswa zose. Birashoboka. Ariko hari ibyo ugomba kubanza gukora. Enda iki giseke uzanyuzurizemo inyoni. Kandi iki cyansi uzanyuzurizemo amata y'imbogo. Uzanzanire n'inzoka iresha n'iyi nkoni. Nubibona, uzaze nkongerera ubwenge. Nzabigerageza. Sinzatsindwa. Aya mabwiriza sinyasohoza. Birangoye. Reka njyaho izindi nyamaswa ziri. Shaka igisubizo. Aha niho bazaza. Reka ndebe ko bizashoboka. Bakame, uravuga ibiki? Hari uwambeshye ngo mushobora kujya muri iki giseke mukacyuzura. Ariko jye ndabona bidashoboka. Genda Bakame, uri umunyamashyengo. Reka tukwereke ko bishoboka. Amazi araryoshye. Yego, ariko inyatsi zawe zirahiye. Yewe Gabaka, mbega ngo abantu barakubeshya. Ibi bishoboka bite? Nabyemera nte? Ese ni ibiki? Nateze n'umuntu anyemeza ko ushobora kuzuza iki cyansi amata da. Ariko jye mbona ko bidashoboka. Ishyengo ryawe ndarizi. Ntibishoboka rwose. Reka nkwereke. Reka nkwereke. Reka nkame neza. Buhoro buhoro. Kora witonze, nta kibazo. Hasigaye inzoka ireshya n'iyi nkoni. 1 2 3. Ndiruhiriza ubusa, ntibishoboka. Bite, sha. Baka? Reka numiwe. Umuntu yambwiye ko ushobora kureshya n'iyi nkoni, kandi nsanzwe nkuziho ubugufi. Ibyo nabyo. Byose ndabibonye. Biratangaje cyane. Biratangaje cyane. Nkongereye ubwenge kubwo ufite,
naba ndi igicucu. Gumana ubwo ufite burahagije. None se nakoze ubusa? Nubwo nagokeye ubusa, hari byinshi nize.